Burya nakurebaga umutima udahari, sinitaye ku tuntu duto wakundaga, ntiwahwemye kunyereka uko wankundaga. Wari urukundo nagabiwe ninanirwa. Nizere ko mumeze neza. Ni Harerimana Domitien, umwarimu wa muzika. Turi kuri Harerimana Domitien GS, aho dukurikirana amasomo ya muzika umunsi ku munsi. Indirimbo yo ni "Ko Nahindutse" muri gamme ya sol. Umuntu wayinsabye yansabye ko twayishyira muri gamme ya sol. N'undi wese waba ufite indi gamme, yaba ashaka ko indirimbo tuyishyiramo, rwose turabikora nta kibazo. Wibuke rero gukora subscribe, ukore share kugira ngo amasomo agere kuri benshi, kandi nukora subscribe nawe amasomo azajya kugeraho umunsi ku munsi. Duteze imbere umuziki nyarwanda, duteze imbere indirimbo z'iwacu, tuzikoresha nk'amasomo ya buri munsi twiga muzika, kubera ko nababwiye ko harimo amasomo ahagije. Si ngombwa kujya kwifashisha ibihangano, indirimbo zo mu bindi bihugu. Nk'uko dufite made in Rwanda mu bintu binyuranye byose, made in Rwanda, made in Rwanda, no mu muziki twakoresha indirimbo z'iwacu, tukiga ama instrument, tukiga ibicurangisho bya muzika, kandi tukagera ku rwego rwiza rushimishije. Indirimbo rero "Ko Nahindutse" itangirira muri mineur, itangirira muri gatandatu. Ni ukuvuga ngo ubu turi muri sol, ariko turi gutangirira muri gatandatu. Ni gatandatu rero, gatatu, kane, gatanu. Ibyo bishatse kuvuga iki? Iyo ufite sol, sol ni rimwe, la ni kabiri, si ni gatatu, do ni kane, gatanu ni re, gatandatu ni mi. Hari abaza kuvuga bati: "Buriya yatuvanze, ni ibiki yavugaga?" Dufite sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la. Ni urutondekane rw'amanota kuva ku rya mbere risa n'irya munani uri busorezeho. Niyo mpamvu uvuze ngo rero indirimbo irahera muri gatandatu, gatatu, kane, gatanu. Ni ukuvuga ngo sol ni rimwe, la ni kabiri, si ni gatatu, do ni kane, re ni gatanu, mi ni gatandatu. Nicyo nashaka kuvuga. Karindwi fa dièse, fa dièse, umunani nyine sol, tukagaruka kuri sol. Ngira ngo birumvikana, ibyo nagiye mbisubiramo kenshi. Hari n'abansabye ko twajya dukora ikibazo cyavugaga ngo iki? Ngo nzerekane uburyo bubaka ama accord. Uburyo bubaka ama accord ni the chord formula, chord formula, chord formula maybe. Uburyo bubaka accord, uburyo accord nyine, uburyo uteranya amanota, le triad chord cyangwa les accords parfaits majeurs cyangwa les accords parfaits mineurs cyangwa les accords de septième. Naho yaganishaga. Uburyo uteranya accord bivuze iki, cyangwa impuzamajwi? Bivuze uburyo bwo gufata amanota arenze rimwe bikaguha nyine uburyo buryoheye amatwi. Uvuga ngo niba ari do, do, mi, sol, wafata do, mi, sol wabiteranya bikaguha nyine accord ya do majeur, cyangwa wafata sol, si, ré, sol, si, ré, wabiteranya ukabifatira rimwe bikaguha accord ya sol majeur. Ngira ngo uwo muntu nicyo yavugaga. Ubwo buryo nabwo rero ni uburyo bwiza bwo gucuranga ibintu uzi, ukavuga ngo niba mfashe mi mineur, mi mineur ni mi, mi, sol, si, ariko kubera ko iyi mi ari mineur, iriya sol turafata sol isanzwe, kubera ko ngira ngo niba ubyibuka, niba ubizi cyangwa se ubimenye, mi majeur, sol iba ari dièse, sol iba ari dièse, sol iba izamutse, ariko iyo ari mineur sol iguma ari sol isanzwe, bikahita biba mi, sol, si. Ubwo buryo rero uteranya mi na sol na si bikaguha nyine mi. Uwo muntu nicyo yashakaga kumenya. Nzajya ngenda mbinyuramo muri make kubera ko umuziki wanditseho ni muremure. Abo twiganye barabizi, twiganye muri stade imyaka 3 yose twirirwa twandika, kandi nabwo ya ngira ngo ntabwo ari aho byagarukiye. Nicyo nshaka kuvuga, biba bigikomeje, biba bigihari. Urumva hari abafite za doctorat ba PhD muri musique, muri théorie, biba bigikomeje. Ngira ngo abiga ku Nyundo muzabaganirize, nabo barabizi neza ko umuziki ari muremure. Ariko ngira ngo icyo wambazaga ngira ngo cyari gishingiye aho ngaho, ubwo buryo bwo guteranya akanota n'akandi bikaguha ikintu kimwe kandi gisoundinga neza. Indirimbo rero itangirira muri mi mineur. Reka ngaruke ku ndirimbo yacu, turafata mi. Burya nakurebaga umutima udahari, n'ayo manota agenda agarukamo ntahinduka: mi, si, do, re. Burya nakurebaga umutima udahari. Ngira ngo urabona uko ndi kwimuka, agende gake. Sinitaye ku tuntu duto wakundaga, ntiwahwemye si kunyereka ko nkundaga, oh. Wari urukundo nagabiwe ninanirwa, nibyo agenda akora. Sinifuza gukomeza jyenyine uru rugendo, ni rurerure mu gihe tutari kumwe. Nta kindi kintu nifuza cyangwa ukabona ko nahindutse. Ndabizi ko bikugoye kubona ko nahindutse. Iyo ndatsinzwe kingoni zamba, burya iby'agaciro ubimenya bigiye. Narahindutse. Amanota rero agenda azengurukamo namwe ni mi, ni si mineur, ni do, ni re, haba ari ku gitero, haba ari no kuri chorus. We wansabye ino ndirimbo ko twayishyira muri sol, reka ikugwe neza. Kandi n'indi gamme yindi washaka ko twayishyiramo, wanyandikira ukambwira cyangwa ukampamagara tukabiganira. Komeza rero ugubwe neza, murakoze.